hanyuma yaho nkagira lisanse enye wagiye nzamuka nyine muri izo ntera ni nyinshi umuntu ahera ahera hasi akagenda azamuka ubu nk'uko wabivuze ngeze kuba ndi full professor byarangiye wa muntu se washakaga ku mutima wawe gushakana nawe ari we ushatse cyangwa umuryango waragutsinda byarangiye dushakanye byarangiye mushaka warahiriwe numvaga ko ubwoko sinari nzi ko umuntu yazira ngo kuba ari iki ngiki cyangwa ari sinari nzi ko umuntu yazira ko yari umututsi rero ndavuga neruye hanyuma ariko agenda bimbwira nsanga nyine yarabizize rero wibaze uwo mupfakazi umeze gutyo wapfakaye yarabayeho muri ubwo buryo abantu batari bananze na mbere ya 94 kubera gusa ko babona isura yanjye kubera gusa ko babona ko ndi umupfakazi ariko wo mu cyiciro batibonamo wo nka igihe bareberaga mu bwoko bakumva ko kugira ngo bambabaze kurushaho ari uko bavuga ko ari jyewe wipfakaje ari jyewe wishe umugabo wanjye ubwo hari torotire psikolojike yarenga icyo ngicyo si ubwo uribaza kuba umupfakazi ugapfakazwa na jenoside ukazabona uburenganzira bwo kwibuka umuntu wawe nyuma y'imyaka 20 kuko niba twashoboye kumwibuka Yes, rangu suze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikije Simbi TV nizere yuko umeze neza aho ratandukanye ku isi kubari mu Rwanda ikaze kubari hanze muri Afrika ikaze ku Simbi TV kubari ku yindi migabane ikaze hanyuma ku bantu batameze neza batamerewe neza mu buzima bataryohewe bafite byinshi babangamye cyangwa bibagose ndabihanganisha mbakomeza mbabwira yuko mu buzima bibaho ubuzima tubamo ubuzima tunyuramo kuva umuntu avutse kugeza apfuye wabwuzuyemo ibyiza n'ibibi bisaba ko tubyakira tukumva yuko ariko bigenda ariko tukiyambaza isengesho iteka icyo ugiye gukora cyangwa se icyo wagezeho cyose isengesho riza imbere biba bigomba kugenda neza nk'uko bisanzwe tuba dufite abatumirwa batandukanye muri sekiteri zose haba ubuzima siyanse ubucuruzi n'ibindi bitandukanye n'izindi sekiteri zose kuri uyu munsi rero navuga ko biri special nakiriye umama mwiza cyane nkamubonye kuri kamera n'umurezi niko kazi gakomeye akora ni akazi gakomeye cyane kavunanye gasaba kwitanga gasaba byinshi abarezwe murabizi ndavuga buri muntu udukurikiye kuko nta muntu utararezwe ushobora kuba wararerewe mu rugo cyangwa mu ishuri iyo wagize amahirwe yo kujyayo ni Professor Immaculé tugiye kuganira nawe ikaze ku Simbi TV Sabe urakoze cyane kumi kaze ku Simbi TV kandi reka nanjye mbonereho ngushimire nyine ibyo kaze ariko nanabonereho nsuhuze abo bantu bawe bose ni benshi uko bavuze nanjye mbasuhuze nsuhuza nyine uwo muryango wa Simbi TV kandi nk'uko iteka ukomoza ku kijyanye n'isengesho ubwo nyine haba habibwa ukwemera reka nanjye mbaragize imana umuremyi wacu imigisha yayo ibagereho bose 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 kandi mbisabe mu izina rya nyagasani Yesu Kristo umwami wacu amen amen reka tubanze isengesho kubera iyo mpamvu urakoze cyane dufashe mu isengesho kugira ngo bize kugenda neza yego turagushimiye mana yacu tugushimiye urukundo dukunda tugushimiye uburinzi bwawe bukomeye tugushimiye urukundo ukunda buri wese ari twe turi aha ngaha ari Simbi n'abayikoraho Sabin n'umukameramani we nanjye tujye gufatanya muri kino kiganiro ndetse n'abareba Simbi bose aho bayirebera ku isi yose mana ubaho umugisha wawe kandi uko wakoze uturinda mu gihe cyatambutse uturinde muri iki kiganiro uturindishe bwa burinzi bwawe uhora ukoresha ndetse tunizera ko no mu gihe kizaza uzakomeza ukaturinda tubigusabye tunisunga umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Yezu watubereye urugero rw'ukwemera reka mvuge ngo dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutunga riduhe none utubarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho n'udutererane mu bitwoshya aho gudukiza icyago amen ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amen
Yego ni Professeur Mukashema Imakire niwe tujyoganira nawe. Nkuko nabivuze mu ncamake ni umurezi muri Kaminuza y'u Rwanda. Ushobora no gusanga ari ahandi ashakishiriza cyangwa se afasha Leta gutanga ubumenyi ku bana b'u Rwanda. Turaganira kuri byinshi mu buzima bwe ku gitabo yanditse mwakibonye aragifite mu biganza. Ni igitabo cyiza cyane gifite amapaji arenga 270 ni nakinini muri volume kandi gifite 330 urakoze kunkosora gifite karakteri nini ku buryo kugisoma byorohera buri muntu wese abagicapye bakoze akazi keza cyane ngira ngo ni nka 14 karakteri ngira ngo nanjye byose kirasomeka cyane kirasomeka reka mpere kuri stage kugira ngo ubibwire babanze bakumenye ndimo ndakuvuga ibice mu buryo butuzuye kandi urahibereye sababu byose wabivuze kuba wavuze yuko wavuze amazina yanjye Mukashema Immaculée hanyuma uvuga ko ndi umurezi w'igihugu kandi ubwiyonderera igihugu mba ndi mu butumwa bw'ijuru hano ku isi uvuga nk'umuntu wemera ko na rimwe n'Imana ikanyoreza mu isi twese ikatwereza mu isi turi mu butumwa nuvuga ngo iyo nkora ako kazi k'uburezi ngakorera muri iki gihugu cy'u Rwanda mba ndimo nuzi inshingano zatumye Imana inyohereza muri iyi si mu cyizere gikomeye nawe yarakikugiriye twese yarakitugiriye tuba tugomba no kubyishimira cyane rero ndi umurezi muri iki gihugu cy'u Rwanda imyaka igiye kuba 40 kubera yuko Jenoside yabaye maze imyaka 10 nigisha mu mashuri secondaire mashuri yisumbuye hanyuma Jenoside irangiye ntangira amashuri ya kaminuza umwaka wa mbere ndiga ndarangiza kaminuza bampakazi hanyuma ubu ndi umwarimu wagiye nzamuka nyine muri izo ntera ni nyinshi umuntu ahera ahera hasi akagenda azamuka ubu nk'uko wabivuze ngeze kuba ndi full professor cyangwa se ya professeur Titirere niko bavuga mu gitaramo ntabwo byoroshye na gatoya kugera kuri iyo stage yo kuba professor ni stage ikomeye andi ma diplome ufite na yahe mama bo kuba professor ntabwo ari diplome ni titre ni titre bavuga ko ari ni grade academique grade academique amagrade academique rero ni menshi agenda akurikirana iryo niryo yo hejuru hanyuma amagrade academique agenda mu buryo buri parallele n'amashuri n'amadiplome hari amadiplome hakaba n'amagrade academique diplome rero ihera kuri diplome y'amashuri yisumbuye ubwo nubwo ngo ndayifite ntago ya humanite ni nayo buryo ndakomeye cyane kuko izindi zose zubakiraho hanyuma mfite n'ama diplome menshi navanye muri za kaminuza harimo izo mu Rwanda n'izo mu mahanga sinzi niba ndi uzirondore zose cyakora ni tugiye ko byaba ari byiza ko byatera imbere ko byateza imbaraga abandi bakobwa n'abadamu bashaka kwiga aho bakumva yuko bishoboka ko bikomeye ariko bishoboka ko biruhije ariko bishoboka ni ukuvuga ngo mfite iyo diplome y'amashuri yisumbuye ari nayo nakoresheje mu myaka 10 Jenoside ikarinda iba hanyuma nyuma ndangije kwiga muri 99 muri 2000 bahise bampa akazi ndi umwarimu natangiriye kwiga grade bita assistant ndagenda nzamuka diplome rero usibye secondaire des humanités niko bayita mfite indi diplome bita ya icyiciro cya mbere cya kaminuza kibanza yitwa baccalauréat muri icyo bita psychopedagogy cyangwa se psychopedagogy hanyuma yaho nkagira lisansi enye lisansi imwe muri icyo bita psychologie scolaire cyangwa se school psychology nkagira na lisansi imwe muri théologie navuga ngo théologie générale nkagira n'indi lisansi muri lisansi d'état français en théologie catholique yego nkagira n'indi lisansi bita canonique nahawe na université pontificale université pontificale nouvelle ni université yo kwa papa i Roma Saint Thomas d'Aquin i Roma hanyuma nkaba mfite ikintu kitari maîtrise ariko kiganisha aho ngaho no vuga ngo haba hasigayeho gato kugira ngo kibe maîtrise bakita graduate certificate in tertiary education management nahawe na université y'i Melbourne muri Australia hanyuma nkagira maîtrise muri santé publique yego na kaminuza y'u Rwanda ariko ifatanije na university yo muri Amerika yitwa Tulane University hanyuma yaho rero nkagira yirizi hejuru yitwa doctora en psychologie navanye muri university imwe mu zo mu Bufaransa yego hanyuma nyuma y'iyo doctora
nakoze n'ikindi bita postdoctoral research cyangwa se recherche postdoctoral icyo ntigitanga diplome ariko iyo warangije doctorat ukagikora nacyo kiba ari inyongera nziza mu rwego ruri academic muri icyiciro cy'uburezi mu mashuri makuru na za kaminuza ngaya nizo za diplome yego mwabyumvise kugera kuri grade ya professora ntabwo ari urugendo rworoshye ni urugendo rukomeye cyane by'umwihariko mu cyiciro cy'abagore ntabwo ari benshi dufite mu gihugu turacyafite urundi rugendo rurerure kugira ngo tugwize benshi nyuma ya professor Imakire tubona abandi benshi kandi bafite uwo mutima wo gufasha igihugu kurera kuko nano hari igihe umuntu agira ubwo bumenyi nabwo ntagiye mu burezi akajya mu bindi ariko igiye mu burezi ni akazi kavunye ni akazi kadarimo amafaranga menshi ariko ugasanga umuntu arabyiyeguriye nyuma y'imyaka ingana gutyo yaranyuze mu mashuri hanyuma professor Imakire afite igitabo tugiye kuganiraho yise Une âme d'espérance da repreve de la foi et de l'amour ni gitabo ku giti cye yanditse gikosorwa cyangwa se mu bamufashije mu kugiha umurongo no kureba kugikorera ubugororangingo harimo Smaragde Mbonyintege musenyeri wa Kabgayi ni nayo mushumba wa professor Imakire ni gitabo mu byukuri yanditse ashingiye ku buzima bwe ku mateka yahahise he ku buryo numva nageze amatsiko yo kumenya uko byari bimeze hahise hawe uwo professor Imakire ku bantu bazagura igitabo banumva impamvu bagomba kukigura yego urakoze Sabe nk'uko bivuze cyangwa se ubinsabye ni igitabo nanditse gifatiye ku buzima n'amateka byanjye ariko cyane cyane ni igitabo natekereje kwandika nyuma y'uko duhuye n'ikibazo gikomeye cya Jenoside yakorewe Abatutsi yego ariko noneho uwo muntu wahuye n'ikibazo cya Jenoside yakorewe Abatutsi akagira amateka muri yo akayavamo akumva yakwandika afite n'amateka ntabwo umuntu yisanga ari mukuru umuntu agira aravuka yego akarerwa agakura akaba umwana mutoya akazaba inkumi cyangwa ingimbi nkanye nkaba inkumi nkazagira igihe cyo gushaka n'ibirebire ntabwo ndi bujye muri detaye ariko nubwo ngo navukiye mu muryango nk'abandi bana hanyuma umuryango wari ufite umwihariko nk'uko n'ubundi buri muryango wose ugira umwihariko ariko gihe umwihariko ni uko harimo ikibazo cy'amakimbirane amakimbirane mu muryango n'uyu munsi ni menshi yego wenda undi washobora kuba afite yavukiye mu muryango utagira amakimbirane birashoboka undi akavukira mu muryango buri wese agira amateka yihariye ariko nanone hakaba ubwo amateka nubwo yaba yihariye abantu bayaheraho bagasangira ubuzima ku buryo bwafasha abarenze uwo nguwo yabayemo ari nayo ariyo mpamvu iki gitabo rero njye nuko byangendekeye ariko sindi bwinjire muri detaye cyane gusa nabashije kuyabamo nyacamo bigoranye bazabibona ariko nyacamo yego nyacamo nza kuyahuriramo n'Imana ndi umwana muto cyane Imana ariko nari narumviye muri uwo muryango ariko nkayumva mu buryo numva buntera gushidikanya kubera nyine ibyo nabonaga bivugwa n'ibikorwa ngasanga ntibihura ntabwo bihura yego hanyuma biza kunansaba kujya mu rindi dini ariko byabaye urugendo ntekereza ko ari Imana yabigizemo uruhare kuko ntabwo nari kubipanga ngo mbishobore ndi umwana ariko nubwo ngo idini navukiyemo nasanzemo ababyeyi banjye ntabwo ari ryo nakuriyemo sinabyo nsengeramo ubu ngubu rero nuko byagenze nza kwiga amashuri abanza nza kwiga ayisumbuye ndangije ayisumbuye mbona akazi aho nari ndangije kwiga secondaire hanyuma ndaharerera ariko igihe cyo gushaka kigeze nza guhura n'ikibazo cy'uko umwe mu barabarezi banjye atakiriye neza igitekerezo nari mugejejeho nk'umuntu wari hafi yanjye umubyeyi wankundaga ariko mugerera igitekerezo cy'uko ngiye gushaka kandi akaba yarakurikiraga hafi mu by'ukuri navuga ngo ubuzima bw'igihugu bwa politiki aravuga ati ntabwo bizakunda umwana wanjye ntiyabyakira ntiyabyemera agerageza kunyumvisha impamvu atabyemera twaganiraga nyine nk'umwana n'umubyeyi agerageza kunyumvisha yuko nibyo gushaka ni byiza ariko uburyo ngiye gushakamo n'uwo tugiye gushakana ese uramuzi
kuko hari ibyo yaramuziho bishingiye ku mateka yiye nashingiye ku koko n'amacakubiri y'ubwoko bwaranze ibihe bimwe by'uru Rwanda none hagatekereza yuko uwo muntu tugiye gushakana yaramuzi neza ariko azi n'amateka menshi kuri we y'ibibazo yahuye nabyo uwo muntu ari mu bwoko runaka we uwo murezi wawe adashaka kandi tudahuje noneho akumva yuko ntakwiye kujya kubana nawe kuko yumvaga atari byiza bitambere mbese bizantera ibibazo kandi akabazi ko ntabiza ashaka noneho kumpa amakuru yo kugira ngo mfate umwanzuro wundi amaze kushakane nundi yego amaze kumpa amakuru ariko asanga nari nyazi ndamubwira ntari ko ayo makuru ndayazi none ukumva ko uyazi washakana nawe nagerageje bazabona muri mu gitabo ukuntu nagerageje guhangana nawe mu bitekerezo urwaniyo ntambara hanyuma nza kuyitsinda ariko kuyitsinda nyine urumva bifite ukundi kuntu byatumye icyo ndakigara ko ntabwo tukirangirije aha byarangiye wa muntu se washakaga ku mutima wawe gushakana nawe ariwe ushatse cyangwa umuryango waragutsinda byarangiye mushakanye warahiriwe navuga ngo birenze no guhirwa ni ukuvuga ngo byari bigoye hanze yacu hanze ya entourage yacu harimo uruhande rwabyumvaga hakaba n'uruhande harimo abantu babyumvaga ariko mvuge gutyo harimo abantu babyumvaga bakabibona nk'ibintu by'ubutwari ibintu byiza ibintu by'uko abantu bakundana bagomba gushakana ariko hari n'abandi babibonaga nk'ibidasanzwe gusa twe tukagira ingabire yuko twarakundanaga cyane n'uvuga ngo twarahiriwe mu rugo rwacu umwe yari umugisha ku wundi yego ibyo rero bigatera imbaraga bigatuma ibyo hanze tutabitindaho cyane mu ishimwe ryawe cyangwa se mu mapaje ya mbere y'igitabo mu bantu ushimira by'umwihariko harimo Imana mu butatu butagatifu hakaza umwepiskopi wa Kabgayi nabivuze mbonye intege wanagufashije mu kuha umurongo iki gitabo hanyuma hakaza umugabo wawe mutakiri kumwe muri ubu buzima hakaza Ange Bengerana ubwo n'umwana wawe hakaza Jeanne d'Arc Cyuzuzo umukobwa wawe uyu Jeanne d'Arc Cyuzuzo ni umunyamakuru ukomeye hano mu Rwanda by'umwihariko akora kuri Kiss FM mu bandi washimiye harimo abamasera batandukanye kubera iki wahisemo gushimira aba bantu gusa hari ikindi cyiciro cy'abantu bahisemo kuguma muri anonima kutamenyekana kubera iki ari aba bantu washimiye by'umwihariko aba ngaba tubona mu mazina yanditse yego abo bantu tubona mu mazina yanditse ariko na ba bandi cyane cyane harimo umwe navuze ko donc wahisemo kuta ku izina rye ritagaragara abo ni abantu babaze cyangwa se navuze nyine nagaragaje bafite uruhare kuri iki gitabo bafite nabara ku Mana mu butatu butagatifu Imana mu butatu butagatifu kubera yuko utari kumwe n'iyo Mana ntari kumwe n'iyo Mana ntabwo icyo gitabo cyari kwandikwa iyo Mana niyo yampaye ubuzima nibyo nakubwiye niyo yangiriye icyizere irandema ya burya kuremwa mbifata nk'icyizere Imana yangira icyizere irandema inyohereza mu isi mvukira mu muryango ari nako twese nk'abantu bigenda muri rusange hanyuma impamvu nyishimira nyine niyo ngiyo cyane yampaye ubutumwa kandi burya guhabwa ubutumwa umuntu abuhabwa n'umuntu umwizeye tutagiye no mu Mana Imana rero yaranyizeye impa ubutumwa inyohereza mu isi ubwo butumwa kenshi bushingiye kubaho ku isi ariko nyibereyeho yego nicyo bishatse kuvuga kinini cyane nari busobanura impamvu rero nshimira iyo Mana mu butatu butagatifu hari Imana Data Imana Mwana Yezu Kristu Umwami wacu uzi ko tugeze mu isi mu butumwa abatubanjirije ntabwo babyitwayemo neza kandi natwe ni uko nyine ibyaha tuba tubirwahangana nabyo tubirwanya ariko biranga bikatuganza Yezu rero impamvu mushimira nk'umuntu wa kabiri mu butatu butagatifu ni uko yatuvanye icyo cyasha yaduhaye ubwo burenganzira bw'uko nubwo ibyaha bitugonga ariko tutazabura ubuzima bw'iteka kubera byo yarabyikoreye byose ariko ntibituvanaho ko dufite inshingano zacu zo kutabikora roho mutagatifu rero nk'umuntu wa gatatu mu butatu butagatifu ni nawe
nandika n'igitabo nzi ko harimo inama ze nyinshi niwe mu by'ukuri uyobora umukristo niwe uyobora umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi umunsi ku munsi umunsi ku munsi nta kintu wakora kitamurikiwe na Roho Mutagatifu ngo gikunde iyo mana imwe mu butatu butagatifu rero niyo nagomba guheraho kuko niyo ntandaro ya byose hari umwepiskopi wawe mbonye intege kubera icyo wahisemo ko yagufasha muri redaction y'igitabo ni umushumba wanjye cyo ni cya mbere ni ukuvuga ngo hagarariye Imana muri iyi si kubera ko ayituyoboraho ariko ni n'umushumba urenze icy'ubushumba gusa ni n'umubyeyi ni ukuvuga ngo ni umubyeyi wambaye hafi cyane cyane mu kwandika iki gitabo urumva ni igitabo kirimo amabanga ajyanye no kwemera nagomba kucyandika ku buryo ntanyuranya no kwemera ntekereza ko ari ko ndimo kwa Kiliziya Gatolika cyangwa se kwemera kwa Gikristo muri rusange kuko hari n'abakristo benshi bazareba iki gitabo ariko atari n'abagatolika ariko bazasanga ukwemera wemereye muri Yesu Kristo umwami wacu ubundi dufite aho duhuriye henshi ari n'impamvu tuba dusabira ngo umwe bw'abakristo rero uwo mushumba wanjye Musenyeri Simaragiti Mbonye Ntege yambaye hafi mu kundinda ko natandukira ukwemera ukwemera ndagufite ariko ushobora kuba wagutandukira utabizi rero akazi ke kabaye ko kumfasha kwirinda gutandukira ariko si icyo gitabo gusa ni ukuba n'umushumba wanjye n'umubyeyi no mu bisanzwe ungira inama yego ntabwo rero nari kureka kumushimira ku bijyanye n'iki gitabo usibye ko nanamushimira no kubirenza iki gitabo yego ushimira umugabo wawe mutakiri kumwe muri ubu buzima impamvu umugabo wanjye mushimira kandi tutakiri kumwe muri ubu buzima ni impamvu zumvikana umuntu w'umukristo arabyumva ntabwo burya bapfuye baba barapfuye mu kwemera hari uko umuntu ashobora kubyumva akaba yabyumva intambike ariko uwemera azi ko iyo umuntu yabaye muri iyi si abereyeho imana igihe kiragera imana ikongera ikamuvana muri bwa butumwa ikamucyura icyo gihe rero yagiye ntabwo aba agiye ahantu hatazwi aba agiye mu buzima burushijeho kuba bwiza cyangwa se bwiza ahubwo hamwe n'imana hafi yayo bitewe ariko nuko yitwaye ku isi impamvu rero mushimira ni uko urugendo twakoranye muri iyi si twarukoranyemo nk'abantu bizera ko igihe kizagera tukajya kuba muri iyo si hanyo iyo si nziza itandukanye no kuri iyi si ikindi ni uko iyo tutaza kumenyana ngo tubane ntabwo nzi ko nari gutekereza kwandika igitabo iki gitabo nagitekereje kubera yuko twabanye hanyuma akaza gutaha hanyuma uburyo twabayemo bukaba imwe mu mpamvu zikomeye zatumye nandika kugira ngo nyine nsangize abantu k'urukundo rushoboka kandi urukundo rugashoboka kuko gusa rutagira imipaka mu byiza no mu bibi mu byiza no mu bibi mu byiza no mu bibi bamaze kubana ariko nta n'imipaka runagira na mbere yuko mubana iyo ntambara mukayirwana kandi tukayitsindira hamwe yego mushimira n'abana bawe yego bari mu cyuzuzo yego umunyamakuru mugenzi wacu yego yakoze iki kuri iki gitabo abana banjye na cyuzuzo by'umwihariko nk'uko kuko ari wumbajijeho byonyine kuba ari umwana wanjye unyizihiye ubwabyo ni inkunga ikomeye kugira ngo iki gitabo gishoboke ni ukuvuga ngo kugira ngo ukore akazi ako ariko kose cyane cyane nk'aka ngaka kaba gasaba gutekereza kaba gasaba gushyiramo ubwenge bushingiye ku ngabire uba warahawe bisaba yuko uba ufite abantu nyine bagushyigikira bakutera inkunga bakubwira ni byiza mama akora niko yabigenje niko yabigenje ni ukuvuga ngo nandika igitabo yambaye hafi nk'umwana n'ubundi usanzwe unyizihiye nongere mbese kandi w'umuhanga ndabivuga kubera yuko twarakoranye niko kwibyara nyine gutera ababyeyi neza nicyo bivuze cyane wabimenye wabivuze yego aha dusubiye muri iki gitabo rero wagarutse ku buzima bwawe by'umwihariko unabufatanya n'amateka y'igihugu ni gute warwanye iyo ntambara mu bukumi bwawe intambara y'ubuzima kugeza uyitsinze ugatangira undi muhamagaro w'urugo duhereye mu bukumi bwawe nk'uko nabivuze mu bukumi bwanjye nyine igihe cyarageze biba ngombwa ko ntagira gushaka kuko niwo muhamagaro niyumvagamo ariko na mbere y'uko uwo muhamagaro uza ni ukuvuga ngo imana yakoze ku buryo nkiri umunyeshuri naje kubona hafi yanjye umusore wari uje mu kazi hanyuma aza muri kondisiyo zari zimugoye kondisiyo sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda kugira ngo byumvikane neza ariko aza mu buryo butari bushimishije ariko njye ntari nzi naje kumenya nyuma kubera ko yari amaze guhura n'ikibazo cy'amateka tuje muri icyo gihe
amateka ashingiye ku bwoko bwa amateka yaranze ivangura koko yabaye muri Rwanda nuvuga ngo yaje aho ngaho niga yaje gukorera mu gace nigagamo ariko haza nyine muri ubwo buryo tumenyana ndu umunyeshuri hari uburyo twamenyanyemo bifite bivuzwe mu buryo burambuye muri kino gitabo ariko noneho kubera ko narangije no kwiga ngahita nkora aho hantu kandi nawe ariho ngahita nkora muri icyo kigo kandi nawe akora hafi aho ngaho tukaba twaraturukaga mu gace kamwe byarushijeho gutuma duhura kenshi duhura cyane tuganira ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma rero nibwo yagiye nansangiza ku mateka ye muri ayo mateka ye nkumva harimo ibintu biremereye cyane ntanumva byari bishingiye ku karengane yari arimo abamo kandi gashingiye ku moko ariko nkumva simbyumva nkurikije ibyo nari naragiye nigishwa numvaga ko ubwoko sinari nzi ko umuntu yazira ngo kuba ari iki ngiki cyangwa ari sinari nzi ko umuntu yazira ko yari umututsi rero ndavuga neruye hanyuma ariko agenda bimbwira nsanga nyine yarabizize ariko ntabwo icyo kigeze gituma tuba hari tutavugana nyine ngo dukomeze kuba inshuti ariko kuko yansangizaga amateka niko nari namusangizaga yanjye yadashingiye ku bwoko ariko ashingiye ku bindi ku yandi makimbirane yo mu muryango ku bindi bibazo nagendaga mpura nabyo bitandukanye hanyuma tuza kuba inshuti rwose zikomeye ariko buhoro buhoro uko ubucuti bugenda butera imbere biza guhindukamo urukundo nubwo n'urukundo burya urukundo hakundana b'inshuti n'ubundi yego hanyuma rero abantu barakundana urabizi urubatse urukundo byakugendekeye hari igihe kigera mugafata umwanzuro wo kuvuga muti aho bigeze reka dushingane urugo reka tubane nyagasani yanabihaye umugisha nyagasani yabihaye umugisha kuko burya urukundo ruturuka ku Mana iyo abantu bakundanye byo gukundana burya Imana ibiri kumwe nabo kuko urukundo ukunda aba yarabyawe n'Imana utakunda ntago aba yarabyawe n'Imana niko tubizi rero nuko byagenze ariko nko kubiza umuntu agenda abwira abantu umwanzuro wafashwe hari abo rero nabibwiye kandi bafatiye runini ntibabyakira kubera ko ntibabyumvise nibyo nigeze kubikubwiraho harimo nko nabibwiye rwose ati uriya mwana ashobora kuba atazi ibyo agiye kwishoramo yari umuntu ukurikira cyane ibintu bya politiki ariko ntiyabyakira angira inama nk'uko umubyeyi ashobora kugira umwana inama ndavuga uwo muntu ntabwo ari umubyeyi wambyaye angira inama nk'umuntu nisangagaho niyumvagamo ariko biza kurangira atabyakiriye ansobanura impamvu atabyakira asanga impamvu arimo ansobanurira ndi nari nziza umwanzuro nawufashe nzizi akumva ntiyumva impamvu nzizo mpamvu ariko nkaba nshaka kuzirengaho akagira ngo ni ubwana bubundimo akagira ngo ni ukutareba kure ariko aza gusanga nkomeje agerageza kubirwanya uko ashoboye kose azi kuko angirira neza agenda ikonabibona ntabwo yarankundaga cyane azi ko angirira neza ariko birangira bitamushobokeye ubwo gushaka umugabo rero umuryango utamushaka cyangwa utabishaka iba ari intambara itoroshye akenshi banagutega iminsi bamwe bakubwira bati ntibizashoboka uzahura n'ibibazo nk'uko nawe wabivuze no mu gitabo birimo ariko ukihangana ukemera muri kwa kwemera none kwa gikristu ukemera ukizera ko bizashoboka kandi bikanagenda neza nk'uko wanabivuze warahiriwe niki cyaguteye gufata uwo mwanzuro wo kwemera gushakana n'umugabo bamwe mu muryango badashaka bari baratwigishije mu iyobokamana bari baratwigishije kandi narabitoye narabifashe ko baradusobanurira icyaha igisobanuro cy'icyaha kandi ni uko nguko bimeze badusobanurira icyaha kuko nyine kiba gishingiye ku kintu umuntu akora abizi kandi abishaka kandi azi ko kibabaza imana kubera ko kiba kibangamiye amategeko y'imana icyo kintu nari naragifashe mu bantu rero barwanyaga kuriya gushakana harimo n'uwari waratwigishije iyobokamana yaranyigishije iki cyari aricyo noneho njye nkamuburanya nkamuburanya ushingiye ku byo yakwigisha mubwira ntariko ko watubwiye ko muri rya somo ko mwatubwiye ko icyaha ari cyo umuntu akora kandi abizi kandi abishaka neza kandi kibabaza imana kuba umuntu ari umututsi cyangwa kuba ari umuhutu ubwo se cyaba ari icyaha namubaza gutyo nubwo akumva biramukora ahantu ariko nawe afite pozisiyo ye yafashe birangira rero njye mfashe uwo mwanzuro kuko iyobokamana ryaranshengeye imana yampaye ingabire yo kwemera mfite inzira yabicishijemo
zikomeye mu gitabo zirasobanutse cyane hanyuma nanjye nakira iyo ngabire yo kwemera ingabire yo kwemera rero niyo yanshoboje ibyo byose kuko nari nzi ku rukundo rudaturuka kandi ruturuka ku Mana kandi nkaba nzi ko Imana ishobora byose ngira ngo ni nacyo cyatumye koko Imana itwigaragariza muri urwo rushako rw'imyaka mike ariko ikatwigaragarizamo ikatwereka yuko tutibeshye igihe twafataga wa mwanzuro nubwo byabaye kufata mu rugamba rukomeye mu ntambara nyinshi n'urushako rw'imyaka mike ese ni ryari yatashye rwamaze imyaka ingahe muri kumwe urushako twarumaranyemo imyaka itanu n'amezi cumi na kumwe kubera yuko twari kuzuza umwaka mu kwezi kwa Jenoside yakorewemo Abatutsi ubwo Jenoside yakorerwaga Abatutsi niho yaguyemo nawe niho yapfiriye nibwo yapfuye byarangiye bamwishe byarangiye yapfuye bamwishe aha reka dusubire inyuma muri cya gitabo cyawe ku makimbirane mu muryango ku bw'amahirwe numvise muri diplome zawe psikoloji ni nyinshi cyane ndetse ni isomo wigisha muri kaminuza abo wigisha barabizi cyangwa se barakuzi mbonera no kubasuhuza umwana wakuriye mu muryango urimo amakimbirane ni izihe ngaruka ahura nazo mu buzima bwo hanze ubuzima tubona reka dufate urugero njyewe ubwanjye urimo hano uvuga nkaba naravukiye mu muryango urimo amakimbirane mu mikurire yanjye mu kubaho kwanjye ni izihe ngaruka mpura nazo kuko hari n'ibiganiro byinshi dukora by'abana bafite ibikomere by'abadamu cyangwa abagabo bafite ibikomere bakuranye ariko wareba roots cyangwa se umuzi ugasanga ari mu muryango ni izihe ngaruka umuntu ahura nazo bishingiye ku makimbirane yo mu muryango by'umwihariko nkawe wanabyize umuntu wahuye n'izo ngaruka yabigenza ate yabaho gute muri ubuzima umuntu wabaye wagize amahirwe make si n'amahirwe make ni ibyago byo kuba mu muryango aho ababyeyi be batabanye neza batumvikana bahora bashwana bahora batongana bahora barwana ubundi ni ikintu kibabaza umwana kuko umwana yakwishimira kubona papa na mama baseka bapanga bakora utuntu nubwo byinshi batabibona ntabazi iyo mipango n'imishinga bakora ariko niba uri mwana abona ababyeyi be babanye neza biramushimisha nicyo umwana wese yakwifuje rero iyo umwana abona ababyeyi baryana barwana biramuvuna kuko nkanjye nzi ko byamvunye by'umwihariko byaramvunaga kuko umwana azi kubona ko papa na mama barimo batongana azi kubona ko barimo bashwana azi kubona ko barimo barwana kandi buryo umwana cyane cyane w'imfura nkanjye nari imfura niwe wari mukuru mu ntabwo bimuca ntabwo bimusiga ntabwo bimusiga nta ngaruka bimugizeho izo ngaruka ndazivuga muri iki gitabo ariko nawe ubwe abura umutekano kubera ko abura ahahagarara abona bitewe n'intandaro itumye abo bantu bashwana iyo ashoboye kuyimenya hari igihe aba abona na nyirabayazana mu babyeyi be bombi agahona ufite ikosa kandi atamufiteho ububasha akabona urengana kandi ntacyo ari bumumarire yanatangira kuvuga nkurikije na egisperiyanse atangira kuvuga wenda avuga ati ariko ndabona ugasanga noneho wa wundi ufite ikosa nawe agiye kumuhindukirana agiye nawe kumufatanya n'uwo ari na victime muri ako kanya kuko victime ishobora kuba none ari umu papa cyangwa se mu yindi situwasiyo akaba umumama iyo ari urugo rurimo amakimbirane iyo hatabayemo umwe ushobora kubirenga nyine amakimbirane binabaho ko umwana ashobora kuba atari no mu muryango we yararerewe ahandi hantu abo bana rero bakurana ikintu kimeze nk'ihungabana niba ariko navuga nako sinabimeze ahubwo bakurana ihungabana kuko ubundi umwana afite ukuntu aba agomba kuzamuka afite ukuntu aba agomba kuba bamutwiste buryo umwana ukuntu asamwa reka nze wenda nkugire muri detaye kubera ko wakimbajije kandi ukakimbaza noneho mu buryo busa nk'aho buri siyantifike kurenzaho umwana ubuzima bwe butangira igihe asamwa papa we na mama we igihe bamusama cya gihe bamusama eta baba barimo ibihe baba barimo bizagira ingaruka kuri wa mwana niba ari umwana usamwe ku bantu bashakanye niba ari umwana usamwe ku muntu bafashe ku ngufu niba ari umwana usamwe ku bantu bakoze icyaha cy'ubusambanyi gusa kamba ariko nkita kuko turimo turakorera mu kwemera niba ari umwana usamwe kubera ko umwe mu babyeyi wenda yari yasinze birenze indengakamere batari mu buryo bukwiriye bwakabaye ari bwo bw'abashakanye naho ingaruka ku mwana zitangirira noneho rero kuriya mama uriya mudamu utwite azafatwa uko azabaho ibyo azahura nabyo biragenda bikagira ingaruka kuri uriya mwana batwite
yavutse uburyo avukamo ahavukiye ubuzima bwa mama we igihe umwana arimo avuka ibyo byose nduvuga ngo umwana ubuzima bwe butangira samwa kugeza ageze ku isi ugakomereza mu muryango yageze imana aravukira mu muryango witeguye kwakira umwana kwari n'umwana uvuka batamushaka ntibanamwemere bariho benshi cyane twanaganira ababyeyi bamwe bagatangira kumuteraga nasi uriya mwana si uwanjye uriya ni uwawe uriya ni uwakana k'iki cyangwa se baba bari banazi ko ari we bamubyaye ariko bakavuga bati twamubyaye tutabishaka ni urugero icyo gihe rero uwo mwana abaje atakenewe cyangwa ntanamenye ababyeyi akavuka bakabamuhisha cyane cyane iyo bamubyaye mu buryo bwitwa ngo ntibuzwe cyangwa se ntibwemewe uriya bari abana barapfunika barababara cyane barababara cyane rero iyo mibabaro byanze bikunze ifite ukuntu imuherekeza mu buzima bwe iyo atagize amahirwe ngo abone abantu bamufasha cyangwa se agire ubumenyi bumufasha guhangana nabyo arebe ko yasa nk'ubisiga ubisiga ntibikunda cyane ariko kuba yanabana nabyo ariko ubuzima bugakomeza sinzi rero ni amahirwe kuba tugufite uri n'umuhanga wabyigiye mu barimo kutureba ushobora gusanga harimo umwana wakuze muri ubwo buryo ushobora gusanga ari n'umugabo cyangwa umugore ariko yarakuze muri ubwo buryo bikomera kiri kumwe nabyo cyangwa akiri umwana mutoya utarisobanukiwe utaramenya amateka utaramenya ukuntu akwiye kubaho muri ubu buzima yabigenza ate yakora iki hari bikomere afite muri we atakubwiye noneho ngaho ariko wowe nkawe wanditse igitabo wananyuze muri ayo makimbirane uramwumva cyane kurusha njyewe yakora iki bo sabe urakoze iki gitabo ntiyandika ubundi nacyanditse muri kontekste y'ingaruka zatewe na jenoside ariko nk'uko urimo nabivugaho kandi nk'uko wanagisomye ukakibona harimo n'ubuzima butari butajyanye na jenoside ni ubuzima busanzwe bwa buri munsi uriya mwana rero ibikomere yaba afite byose impamvu zaba zarabiteye zose birashoboka ko yabaho kandi igihe kikagera akabitsinda ikintu cya mbere agomba kumenya ni ukumenya ko ibyo yaciyemo n'ibyo abamo n'uburyo bimuvunye n'uburyo bimugoye bibaho ntiyazumve ko ari ibintu by'ijuru ryamugwiririye wenyine amenye yuko bibaho namara kumenya ko bibaho ashaka ubufasha kuko birashoboka nkanjye navuga ko nagize amahirwe akomeye ko nahawe ingabire yo kubasha guhangana nabyo kandi n'umwana kandi nta n'umuntu navuga ngo wabimfashijemo mu mizo ya mbere usibye kuko nagiye nca mu mashuri y'abarezi beza n'uburyo bagufata bigira ukuntu bigenda byoroshye uriya mwana rero amenye ko ibibazo arimo si we wenyine ubyisangije byabaye no ku bandi kandi ubuzima bwabo bwarakomeje ariko ni byiza ko ashaka umuntu wamufasha umuntu wamufasha ninde yareba mu bamukikije batabaye n'ababyeyi be ku giti cye ariko baba n'abandi baba n'abarezi ashaka kureba wenda mu bamwigisha akareba nk'umwarimu umwe yakwizera akamuganiriza ikibazo afite ahura nacyo buri munsi gishingiye kuri ayo makimbirane cyangwa se akareba n'undi muntu baturanye yakwisangaho mbese umuntu akeneye uwo aganiriza ikibazo cye kugira ngo amufashe kumenya ikindi cyerekezo sinavuga aka kanya ngo umwanzuro wawe uyu nguyu wa burundu ariko umwanzuro wa mbere ni ugutera intambwe yo gushaka uwamufasha uwamutega amatwi ntabwo ari byiza ko umuntu agira ibibazo ngo abyihererane wenyine gusa ku kigero nta muti bibona umuntu mukuru cyangwa se usobanukiwe abitura imana ariko nubwo umuntu anabitura imana hari n'uko aba akeneye n'undi muntu wamufasha no kumenya niba n'ibisubizo abona ku mana mu by'ukuri ibyo ashyira mu bikorwa kuko nabyo bisaba icyo twita diserinoma cyangwa se kubasha kubyumva rero abantu b'umutima mwiza abantu babasha kumva ibintu abantu bashobora kujya inama nziza barakenewe ku muntu ufite ibibazo yego ku muntu uhura n'ibibazo yego bari abana rero bahura n'ibyo bibazo bishingiye ku makimbirane y'umuryango nanabagira inama yo kuzasoma kuko bazasanga nanjye narahuye nabyo kandi bagasanga bitaramperanye n'ubwo byangizeho ingaruka ntabwo bibamo ngo bijye kukugiraho ingaruka ariko ntabwo bigomba kuguherana ubuzima burakomeza kandi ikimenyimenyi ni na byiza bamugane ko watinze no kuri ibi by'amashuri nibwo numvaga igihe bitari ngombwa cyane kubivuga muri iki kiganiro ariko bazabona ko umuntu ashobora kubinyuramo ariko akazagera ku rwego rwo hejuru bwo kwitwara neza mu buzima uko byagenda kose imana ikamufasha akagera ku bintu byinshi kandi bikomeye nyamara yaratangiye ubuzima bumugoye yego jenoside yakorewe abatutsi ni amateka y'u rwanda atazigera asibangana icyo wakora cyose mu isi byaranditswe loni yarabyemeje ahantu hose ibitabo birahari namwe muri kwandika n'abandi bazavuka bazandika ni ibintu byabonywe n'abanyarwanda by'umwihariko bayikorewe reka twumve ibikomere jenoside yasize ku buzima bw'umunyarwanda by'umwihariko uwayikorewe cyangwa uyagizeho ingaruka mu buryo buri direct ni iki jenoside yahungabanyije ku buzima
bwa muntu umunyarwanda yagize ingaruka mu buryo buri direct by'umwihariko Sabe urakoze cyane urakoze kubera yuko wanabivuze n'ubundi nk'umunyarwanda wese ubundi wabivuze wavuze genocide ububi bwayo nta nubwo ntabwo nta muntu wavuga genocide ngo nayibonere zina no mu gitabo mbivugamo hanyuma ku ngaruka za genocide ku banyarwanda ariko noneho by'umwihariko kubayikorewe ndabyo mbivugamo hari page mbivugamo cyane yego izo ngaruka hari ingaruka zihariwe na banyirazo zihariwe n'abagiriwe iyo genocide udashobora no kumenya ukuntu wayisobanurira abandi bantu ari wowe gusa uzizi izo ngaruka washobora izo ngaruka zikaba zikuriho hari ingaruka ziremereye zisiga ubwenge bw'umuntu kandi atabasha no kuvuga hari izindi ngaruka zo zinagaragarira abantu tuvuge wenda nk'umuntu batemye nk'umuntu bakomerekeje mu buryo butandukanye ibyo ngibyo ababigendana nabyo abyibona habyiziho kandi n'abandi bantu bashobora kubimubonaho ibyo ni ibikomere bibiri fizike yego hakaba rero noneho n'izindi ngaruka zikomeye cyane ziri psikolojike zo n'ubundi ziri muri ya kategori y'ibyo cyangwa se muri cya cyiciro cy'ingaruka umuntu aba yifitiye yibanira nazo yagira imana akabona umuntu wabiganira wa muntu akaba yabasha kumufasha kumva izo ngaruka kurenza uko we yazumvaga ariko akanamufasha kubasha kuzisohokamo sabe kusohoka mu ngaruka zatewe na genocide nta nubwo bishoboka kubaho ijana ku ijana wanabivuze ko genocide ari ikintu cyabaye kidashobora no kwibagirana ni muri ubwo buryo n'ingaruka zayo zidashobora kwibagirana cyangwa se gusibangana no gusa no kwiga kubana nazo izo ziri psikolojike umuntu yiga kubana nazo icyo abamufasha bamufasha ni ukubana nazo ntizimubuze gukomeza ntizimubuze kwavansa akinjira mu cyo twita cyangwa se akabasha kubona imbaraga mu cyo twita resilience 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 kwigira kumva yuko nabonye hari abantu bamwe bagerageje kuyishakira ikinyarwanda bayita kudaheranwa kuba mudaheranwa ukaba waraciye kudaheranwa ukaba waraciye mu bintu biremereye nk'ibya genocide n'ingaruka zayo ariko nanone ukaba udashobora kwitandukanya nabyo ntibishoboka ariko nanone ukaba warwana kugira ngo udaheranwa nazo bikaba byakugumisha ahantu hamwe kandi nyamara uru rugendo ugomba gukora rugikomeje icyo gihe rero uba uri muri logique twita resilience abantu bagira resilience mu buryo butandukanye hari abahita babasha kuyinjiramo batagombye n'ubufasha buhambaye hari abandi bifata urugendo rurerure kugira ngo abashe kuyigeraho rero izo ngaruka ziri psikolojike n'ingaruka zirushya zikomera ziremerera abantu bahuye n'ijoro genocide yakorewe abatutsi ariko bisaba ko abandi bose ari abayikorewe hagati yabo ndavuga bashobora gufashanya hagati yabo ariko n'undi wese akamenya ko uriya muntu wahuye n'ikibazo cya genocide byanze bikunze afite ibibazo birebire bimugoye ku buryo udakwiriye no kumusonga cyangwa se ngo umwongerere ibibazo ku bindi afite ahubwo ukaba wamufasha kureba ukuntu yakwiyakira yego rero warumbajije ingaruka ngira ngo nagerageje kubivuga hari ingaruka hari ingaruka msubiremo mbizibona mu bwoko butatu hari ingaruka ntashobora no gusobanurira ariko umuntu donc wakoresheje genocide afite adashobora kubona uko avuga ziri psychologique zitagaragara izi psychologique ni uburyo dushobora kuganira nkazikubwira uri umubyizi wo kukanya ukazumva ukaba wanamfasha no kuzisa hari izindi dushobora gushyikira ko byagenda kose njyewe nakwigirira sabedir warokose genocide yakwigirira akaba abanye nazo nta n'undi wanabimenya akibanira nazo ubuzima bwe bwose agafashwa na ya resilience nahoze mvuga noneho hakaba n'icyo cyiciro cya kiri ziri psychologique resilience ngo ni ukudaheranwa ni ukudaheranwa kudaheranwa n'ibibazo bijya kuba aribyo bijya kuba ariko ikinyarwanda ni igikene kuko hari n'ababanje kuvuga ko hari ubudatsimburwa ubundi budaheranwa hari amagambo menshi ariko byose biganisha kuba waraguye ugushijwe na situation kongera guhaguruka ntukomeze guherayo ni ijambo ubundi rituruka ku ndangiye mu isomo ni ijambo rikomoka kuri fizike fizike y'ibintu aho ikintu gishobora kwigonda tubwe wenda nka ferabeti yifashe ikigonda
cyangwa bati kwa kundi barizinga kugira ngo rigume ryizinze ko bazishyira akagozi bagahambira wabonye ko akagozi kavuyeho ryongera karamboka burya ryabati riba ryabaye resilience umuntu rero nawe afite ukuntu ababayeho ubuzima bwe cyane cyane bwo mu mutwe atarahura n'ikigeragezo cyagerageza kiza gigasa nkaho kizifite ukuntu kizanye ubuzima kizinze cyangwa kiziritse bwa buzima bwe yarafite bigasaba ko buzirikuka cyangwa se buhambuka kugira ngo busubireho bwari buri busubizwa rero niyo capacity ya resilience kandi kiza cya resilience no kwari igihe umuntu asubira muri ya eta yararimo y'ubuzima bwo mu mutwe bwiza akaba yanayirenga akagera kuyisumbuyeho yego genocide yagutwaye umugabo yagutwaye n'abandi bavandimwe kuko abanyarwanda turi abavandimwe niyihe ngaruka yakunaniye kuvamo kubera yuko nyine nkuko wabivuze hari ingaruka genocide yagize zitagaragara umuntu adashobora gupruvinga ngo abwire abantu tibimereye bityo bimereye bityo niyihe yakunaniye kuyivamo byoroshye bo so navuga ngo iki hari igihe byari biruhije kuko nanaguha n'ingero zizananiye kuvamo ingaruka zananiye kuvamo byoroshye ariko icyo gihe byaterwaga n'icyo nakwita environnement burya kugira ngo umuntu akiri ibikomere ibyo aribyo byose cyane cyane noneho bya genocide mu buryo bw'umwihariko twigisha tuvuga ko gukira ibyo bikomere bifashwa n'ibintu bitatu muri byo harimo icyo twita social environment cyangwa se environnement social iyo muri environnement social kumva igufasha kumenya ko bifite ibyo biza kandi kakumva muri ubwo buryo kubivamo biba byoroshye ariko hari igihe uba muri environnement social cyangwa se mu bantu bagukikije batakorohereza kugira ngo uyisohokemo nabo bagukomeretsa kurushaho batoneka bya bikomeye icyo ntekereza ko nkanjye by'umwihariko kandi nzi ko hari n'abandi benshi byabaye gutyo cyangwa se n'ubu bikimeze gutyo sibyo kugira nagize amahirwe ubu bukaba byararangiye ariko muri icyo gihe nari ndimerewe gutyo byari bingoye kuko nubwo nari umupfakazi kuba umupfakazi cyari ikintu kiremereye ubwacyo ariko ntabwo nari mfite umwanya wo kucyumva ntabwo nari mfite umwanya wo kucyumva kuko nari mfite ibindi ngomba guhangana nabyo bikomeye cyane byashobora kunjyana muri gereza byashobora kunjyana mu gupfa byashobora kunjyana mu bindi bintu mbese nabaye mu gihe nari mvunitse ku buryo ni nayo mpamvu hano handitse ngo comme coupable d'être éprouvé sans droit de souffrir ni ukuvuga ngo ukaba uriho uri muri kondisiyo ubundi wagombye kubabaye ufashwa ariko udafite uburenganzira bwo kugaragaza ko ubabaye ahubwo uri muhangana n'ibindi bintu bikomeye cyane biri muri iki gitabo n'ibirebire ariko nubwo ngo nahanganye narwanye intambara nyinshi zatumye ntabonaga umwanya mu gihe gikwiye wo kwiyumva nk'uwahuye n'ikibazo cya genocide yakorewe abatutsi kuko gihe uwo mwanya naje kuwubona nyuma y'imyaka 20 genocide yarabaye bivuga ngo niho nashoboye kubona umwanya wo kubona ubu burenganzira bwo kubabara ubwo ni iki cyabaye ni birebire ndabisobanura muri kino gitabo ariko mu byabayemo harimo no kutumvwa sinjya muri detaye cyane ariko kutumvwa kudafatwa nk'umupfakazi wa genocide mu buryo bukwiriye ahubwo abakamfashije bakaba aribo bansonga muri iki gitabo ndabisobanura cyane hanyuma hari n'aho byageze ahubwo noneho kandi abantu babikora mu buryo buri nkana bagashaka noneho kugira ngo ndusheho kubabara bagashaka kugaragaza ko no kuba ndi umupfakazi nabyiteye kandi bakabihamya abazagura iki gitabo muzabona izo detaye mu buryo burambuye ntabwo ari bubi detaye kubera yuko igitabo cyatwaye amafaranga menshi imbaraga nyinshi igihe kirekire kugira ngo cyandikwe ngira ngo yacyanditse atari abafuru profesa muzabibona mu gitabo hatazagira umuntu wikanga avuga ati se ko ari profesa nk'uko mwabivuze mu kiganiro ariko ku gitabo tukabona atari ko bimeze impamvu ni iyo ngiyo muri chapitre ya gatatu y'igitabo cyawe hari urupapuro ngira ngo ni urwa 21 kuri pdf mfite ngira ngo pdf ishobora kwitandukanya n'iki oya ni kimwe yego ku rupapuro rwa 21 kuri pdf ufite sore gatoya abazakibona ashobora kuzakibona muri verisiyo nk'iyo cyangwa se akagibona muri verisiyo nk'iyi azahitamo icyo ashaka bivuga rero ngo ni igitabo kimwe sibyo gusa ko kiri muri format itandukanye yego aha urupapuro rwa 21 waranditse ngo ni umutwe w'amagambo uvuga ngo la vie de crainte au royaume des serpents
Yego. Ubuzima bw'ubwoba mu bwami bw'inzoka. Eh. Niba mbisobanuye neza. Niko bibeze. Ni roshatse kuvuga cyane. Ni muri ya muri cyagihe ndu umwana mutoya. Yego. Muri cyagihe cyo ndu umwana muto urumva ako nagace kamwe ndimo mvuga bwa buzima bwanje ndu umwana. Mm. Bituruka iyo titre yaturuka ahantu twari dutuye. Mm. Twari dutuye ahantu hari ku musozi. Mm. Twari dutuye mu gice hagati na hagati mu musozi. Mm. Noneho uwo musozi ukaba ariho amabuye, amabuye. Bamwe bayita amabuye abandi bakayita ibitare. Mm. Sinzi niba byumva ariko yep. Hari amabuye menshi cyane. Mm. Noneho muri ayo mabuye hihishagamo inzoka. Mm-hmm. Inzoka nyinshi. Eh? Bon, habaga inzoka. Noneho n'urugo twari dutuyemo kuko rwari ruri muri icyo gice n'inzoka zazaga no mu rugo zikaza no mu nzu ni ukuvuga ngo hari igihe waba ugiye nko gushaka ikintu mu nzu wakwegura nk'ikintu ukabona inzoka irirukanze simvuga ngo byabaga buri munsi ariko byabaga kenshi n'abandi ndimo nkubura nko mu rugo aho bita ku muharuro cyangwa se mu rugo imbere cyangwa ku muharuro n'inyuma y'urugo nakwegura ibuye ikaba yakwiruka numva zari zihari nk'umwana rero byanteraga ubwoba cyane cyane numvaga bwari ubuzima buri uncomfortable ndibuka ko iyi ni imwe mu mpamvu ndangije kwiga amashuri yisumbuye amafaranga yanjye nahembwe ya mbere cyangwa se imishahara nagiye mbona bwa mbere gahunda nari mfite yabaye yo kuvana ababyeyi banjye aho twari dutuye nk'abajyana ahantu hatari ku musozi hatari ayo mabuye ahantu heza nuvuga ngo kuhajya ubwabo byo hari haruhije kubera kubyasaba guterera cyane ariko noneho n'ubuzima bwaho bwari buruhije kandi mu byari bitumaga burushya harimo n'iyo mpamvu y'ibyo bikoko umuntu yabonaga buri munsi cyangwa se kenshi mu gihe gitoya ku buryo ndangije rero byasabye ko mbashakira ikibanza ahandi hafi y'umuhanda hasi kandi nkanabubakira mu mafaranga make y'umwana w'umukobwa wari urangije kwiga byari ibintu abana benshi b'abakobwa bakoraga ariko nanjye narabikoze mbavana aho hantu mbashyira ahandi nsobanuye iyo titre n'ibikubiyemo niyo mpamvu ku rupapuro rw'ijana rero turagenda dusatira umusozo kubera yuko ntabwo tugomba kwinjira mu gitabo cyane kugira ngo kizagurwe bazagira amatsiko yo kukigura nzi neza ko abantu muri diaspora mu bihugu bitandukanye araza no kutubwira ukuntu kigura abagikeneye mu buryo buri elegitoronike uburyo kigura ushobora gusanga muri hari amalibrary kirimo hanze no mu Rwanda turaza kubigeraho ku rupapuro rw'ijana mu ngaruka wahuye nazo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi harimo aho uvuga ko kuri urupapuro rw'ijana ko wakorewe torture psychologique yari imeze ite wayibayemo gute wayirokotse guteyo urakoze Sabin iyo torture psychologique nari nasushe nk'uyikomozaho ukuntu byonyine kuba nari umupfakazi wa Jenoside yakorewe Abatutsi nkubwire kamwe wenda ibindi bazabibona nari umupfakazi wa Jenoside yakorewe Abatutsi ku muntu washakanye na wa muntu wumvise urugamba twarwanye kugira ngo cyangwa se intambara twarwanye ngo dushakane wumvise igihe twamaranye gitoya ukuntu twari tubaye mu rugo rwacu abavuga ko hari urugo rwafatwa nka paradizo no muri iki gitabo mbishyiramo ko ingo nzibona cyangwa se imiryango nyibona mu bwoko butatu hari urwo ngereranya n'umuriro utazima hari urwo ngereranya na paradizo hari n'urwo ngereranya na purigatori rero wibaze uwo mupfakazi umeze gutyo wapfakaye yarabayeho muri ubwo buryo abantu batari bananze na 1994 kubera gusa ko babona isura yanjye kubera gusa ko babona ko ndi umupfakazi ariko wo mu cyiciro batibonamo wo nka igihe bareberaga mu bwoko bakumva ko kugira ngo bambabaze kurushaho ari uko bavuga ko ari jyewe wipfakaje ari jyewe wishe umugabo wanjye ubwo hari torture psychologique yarenga icyo ngicyo cyangwa se yangana n'icyo ngicyo ukabihagararamo ukema ugakorera urugo ugakigisha bigakunda icyo gihe nari nkiri n'umunyeshuri byatangiye nkiri umunyeshuri ariko Imana yampaye ingabire zikomeye zo kwihangana imbaraga nyinshi byaramvunaga muri kino gitabo nsobanuramo bihagije uburyo navunikaga imvune ubwoko bw'imvune n'uburyo nahanganaga nabyo ngahangana nabyo ntemerewe kubabara nk'uko nahoze mbikubwira yego ariko kugira ngo ubuzima bukomeze mbashe kurera abana banjye mbashe kubabonera ibibatunga mbashe kwiga mbashe kudapfa mbashe kudaheranwa ya resilience nahoze nkubwira mbashe kudapfa kubera ko gupfa kwanjye kwari gupfa kw'abana banjye mbese
n'ibintu nabyanze nahoze nkubwira nti hari ubuzima umuntu abamo udashobora no kubusobanura ndi umuntu ngo bikunde namwe kino gitabo nubwo mbisobanuramo ariko ntabwo byose nabishobora rero turutireze mu rwo bwoko hahandi nyine subwiri baza kuba umupfakazi ugapfakazwa na genocide ukazabona uburenganzira bwo kwibuka umuntu wawe nyuma y'imyaka 20 kuko niho twashoboye kumwibuka muri office mu buryo kumwibuka buri munsi buri sogonda buri saha byo nge naramwibukaga n'abana banjye baramwibukaga ariko noneho kwibukana n'abandi ku buryo buri officier ku buryo ubona ukikijwe noneho n'abantu bemera cyangwa se bagufata nk'umuntu wagize ibyago nawe bakubwira bati komera ugafata indabo ugashyira ahantu uvuga uti nubwo ntamubonye ntanubwo twanamushyinguye kuko ntazaho yaguye ntabwo muzaho yaguye ntabwo tuhazi ariko ni muri Butare cyangwa bo amakuru ya nyuma namenye nuko yaguye muri Butare nibyo hafi y'umupaka n'igihugu kimwe cye duturanye ariko nibura ukamubona ari kuri liste y'abandi bazize jenoside ukaba ahantu ushobora kuvuga uti dore kuri iriya lisite hariho n'amazina ye nawe ukaba wajyana nayo indabo ukavuga uti nanjye umuntu wanjye nibura ndamwibuka abone ko atasize ubusa inyuma nyuma y'imyaka 20 ibyo niho byadushobokeye yego ubwo urumva hari torture psychologique wabwa kwirenza iyo ngiyo kandi ukabibuzwa nuko hari ya majwi agenda avuga ngo ari kuri uriya mugore niwe wipfakaje uriya mugore ntabwo ari umupfakazi barabeshya uriya mugore ibintu byinshi cyane donc abantu bakavuga gutyo bigatuma ayo makuru atuma ubuzwa ubwo burenganzira ariko icyo nshimira imana nuko igihe cyageze nshimira imana kandi nshimira n'ubuyobozi bw'iki gihugu igihe cyarageze ubuyobozi bwabwo buba ari bwo buntabara yego igihe cyarageze ubuyobozi bw'igihugu burantabara ariko urumva bwabonye amakuru bufata umwanya wo kuyakurikirana ku buryo buhagije baza gusanga narapfuye mpagaze barantabara n'abana banjye ni hatari mu buzima bw'ukwemera sinabukubajijeho akantu gato cyane uremera wemera imana mu butatu bukatagatifu cyo kimwe nanjye ariko warakomeretse cyane warakomerekejwe ndetse wabaye igihe kirekire wabayeho igihe kirekire ukomeretswa mu buryo udashobora gutaka nk'uko sous-titre iki gitabo ibivuga ugakomeretswa ntutake kwa kundi umuntu ashobora gukanda igisebe ugaceceka kandi urimo urababara ukwemera kwagufashije iki mu buzima bwawe kandi wumva wishubije sabe ukwemera nyine kwaramfashije ukwemera kwamfashije kudapfa napfuye mpagaze icyo gihe hari igihe nasaga nk'upfuye mpagaze ariko ukwemera ni byiza kubajije icyo kibazo burya gupfa uhagaze urimo kwemera ntekereza ko bitandukanye cyane no kuba wapfa uhagaze utarimo kwemera ubundi utari kumwe n'imana amfite ubuntu uri kumwe n'imana wakoze cyane umuntu uri kumwe n'imana nta nubwo anapfa reka nivuguruze umuntu uri kumwe n'imana ntabwo apfa kubera yuko kiriya gihe cyose nabaga ndimo nkomeretswa ntafite n'ubwo burenganzira bwo kubabara kandi nyamara ubundi nagombye kuba ndimo mbabara nk'abandi imana yo twari kumwe imana yo twari kumwe mu buryo bwayo bwinshi ndanabisobanura cyane imana ifite uburyo bwinshi iturinda mu byo yandinze ntabwo nafunzwe kandi ngo mfungirwe ubusa kuko turabizi ko hari n'abantu bagiye bafungwa bagafungwa bararenganaga kandi ugasanga kenshi byaragizwemo uruhare n'abantu bamwe na bamwe kandi bari bazi mu by'ukuri ko babizi ku byo bakora babizi bakakuzirika gusa ariko aho ngaho mfite n'ukundi kuntu nongera nkagerageza kumva bene abo bantu mu buryo bw'umukristu burya nta muntu mubi ubaho habaho umuntu wemera gukoreshwa na sekibi cyangwa se n'inkomoko y'ikibi ariko responsabilite y'uriya muntu ntabwo iba zero kubera izo mpamvu responsabilite y'umuntu irakomeza ni ukuvuga ngo iyo wemeye gukoreshwa nayo ugakora ibibi kandi uzi ko ari bibi n'ubundi urakomeza ukaba responsable wabyo ariko ubundi natirero umuntu ntabwo yari rimwe n'imana kugira ngo abe umuntu mubi cyangwa agaragaze ibintu bibi rero imana ifite ukuntu irinda umuntu wa cyane cyane iyo wemera kuri muri bwa butumwa sabin bwa butumwa woherejwe n'imana buriya reka nguhe urugero rutoya iyo twagiye mu mahanga mu kazi mu butumwa bw'igihugu nkanjye ku giti cyanjye sibyo ko n'abavandimwe bandi ariko bimeze iyo ugiye mu gihugu ndibuka ko nigeze kujya muri amerika mu butumwa noneho njyayo hari umwe mu bo dukorana uba donk uwo muri icyo gihugu cyo muri amerika noneho amfasha gushaka icumbi ryaho nzacumbika noneho kwa kundi ngo bazi ko nyine muri afurika tuba turi abantu bakennye tuba dukeneye badasobanukiwe bakiri inyuma muri byose cyane cyane ngo tuba dushaka kuzasagura amafaranga twagiyemo mu butumwa
noneho ngiye nge nari namusabye ko azansabishakira hoteli ngezeyo nsanga yagiye kunshakira icumba hantu bigaragara ko ari oya bigaragara ko ari n'ahantu h'umuntu ku giti kidongo ari nko mu rugo bari be icyumba ukuntu kugira ngo uzasagure kugira ngo nzakibema none rero baza kumfata ku kibuga cy'indege baranjyana angejeje nkabona turimo turagenda angeza ahantu tubona mbona ninjiye mu kintu cy'igipangu cy'urugo ukuntu ariko ngeze ahantu banyiza badira hanga hano uzaba ariyo muri iminsi ndavuga nti ntabwo byakunda ati kubera iki ati kubera ko nakana kariho tubacumbikira siyo baje nkumva ni ntabwo ahantu nemere kuba nahacumbika kandi kuko iyo mvuye mu gihugu baba bampaye ibishoboka byose kugira ngo nzabeho neza kandi baba baranteganirije kuba muri hoteli kandi hoteli izwi hahandi nshobora no kugira ikibazo igihugu kikaba cyangiraho ku buryo kitakigoye nuko namubwiye namubwiye ni ngomba kuba ahantu niko igihugu kiba kibizi kiba cyampaye ibishoboka byose bimfashamo kugira ngo ngize n'ikibazo nibaza kuntabara babone aho bantu abari arandeba araseka ati ni nuko nguko ntiyo tugiye mu mahanga mu kazi turi abanyarwanda tuba twizeye neza ko ikibazo umuntu yagererayo cyose leta ifite ukuntu ya mu Rwanda ntabwo rero leta yaza kundwana aho ngugiye kubariza ngo se ngo ari mu wuhe muryango ari mu nti ntabwo byakunda birangira nyine dushakishije hoteli nkuko nayishakaga urwo rugero rero mpakumva neza mu buryo bwisumbuyeho relation yanjye nk'intumwa Imana yohereje kuri iyi si n'Imana iri mu ijuru usibye kunabana natwe muri bwa buryo bwe nkivuga hano muri iyi si Imana iduha uburyo bwose bw'uburinzi uburyo bwose bwo kwakira ibitubaho uburyo bwose bwo guhangana nabyo kubera yuko ifite imbaraga zishoboka nuko nguko uko kwemera kwamfashije nese ko ntafunzwe nese ko ntapfuye kandi nubwo abapfuye bitavuga yuko Imana itari barinze ku rundi ruhande rumwe ndabisobanura mu gitabo hari igihe tujye tuvuga ngo ngewe nagize Imana yarandinze sinapfuye abandi se bo bapfuye ko Imana itari hari kuri bo ni ukuvuga ngo ni hahandi twongera tukibuka yuko ku Mana gupfa no kudapfa kuva kuri isi no kutayivaho kuri yo nta kibazo biba kirimo icyangombwa ni ukumenya ngo se umuntu avuye kuri iyi si kuko ahamagawe n'Imana cyangwa se hari umuntu ubisunitse abishyiramo uruhare ari rwo rwabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi rero kuri jyewe biriya bigeragezo byose naciyemo muri Jenoside na mbere ariko noneho na nyuma mu gihe nagombye kuba naratangiye koroherwa yamana n'ubundi yari ihari igira uburyo bwinshi rimwe na rimwe tutadasobanukirwa ariko twaba conscient tutaba conscient iyo uzi kuri mu butumwa woherejwemo n'Imana Imana ifite ukuntu ibigufiteho ijisho nk'uko n'igihugu kiba kidufiteho ijisho iyo twagiye mu mahanga mu butumwa bw'akazi yego iki gitabo kiraboneka hehe ku mafaranga angahe hano mu Rwanda kiraboneka hehe cyamaze kugera ku isoko bimeze gute iki gitabo kiri hari urubuga kibonekaho nako hari n'imbuga nyinshi ariko ngira ngo wenda uje wadufasha se n'imbuga ukaza gufata rumwe ukarushyiraho ukarwereka abantu hari urubuga iyo urugiyeho uhita ubona byoroshye icyo gitabo kiba kinasa gitya noneho hari gifate gutya bakerekane neza hari uburyo bubiri bwo kukibona ushobora kukibona mu buryo buri elegitoronike yego urabivuga cyangwa se ukavuga ko ugishaka mu buryo bw'impapuro nk'iki ngiki yego mu buryo buri elegitoronike bakubwira uburyo ubigenza n'ukuntu wishyura ndumva ari amayero ane n'igice nk'ari ibihumbi bitanu bagahita bakiguha nyine ako kanya iyo ushaka ya kimeze gutya ndumva ari amayero 19 n'ibice 9 gutya hafi 20 byo bahita bakubaza aho uri ugatanga aderese yawe aho uri hose ku isi bakakideriveringa aho uri hose ku isi baguha n'iminsi cyaba kikugezeho guhera ku masaha makeya kugeza ku minsi nk'icyumweru uba ukibonye bitewe n'aho uri n'igice uriho ku isi hano mu Rwanda nabwo ni ukubikora gutyo haza libreri hano kirimo hano ntaho kiri mu Rwanda ntaho kiragera ariko uburyo buroroshye cyane ni ukuvuga ngo nta mpungenge umuntu yagira ugishatse ntabwo ari ibintu si urugendo rurerure ni ukuvuga ngo iyo ugiye kuri uru rubuga uza kubereka yego elegitoronike ako kanya uhita uyibona iki gitabo iki cy'impapuro hagati y'amasaha mu Rwanda ubwo cyafata nk'icyumweru kugira ngo kibe kikugezeho ariko kiraza yego umuntu ashaka kugitumiza ku giti cye abantu bashaka kwishyira hamwe bakagitumiza bari kumwe ariko ni ibintu bishoboka cyane kandi byoroshye mu gitunga mu buryo elegitoronike nibwo bwiza kubera ko kirahendutse kandi kugisoma ushobora kukigendana muri telefone kugendana kuri computer wagiye mu kazi bitandukanye no kuba watwara impapuro
buriya mu buryo bugezweho ni nayo mpamvu nawe nubwo agenda yigira imbere mu myaka yagikoze akagishyira muri ubwo buryo buri digital kugira ngo ku isi uri muri Amerika uri Burayi uri hehe ukigereho mu buryo bukoroheye nzi neza ko abadiaspora muzakigura by'umwihariko tugiye kugana ku musozo w'ikiganiro turashaka kugushimira kubera yuko wafashe uyu mwanya wawe ukandika ni ibintu bitwara amafaranga menshi bitwara igihe kinini gukosora kwemprima kugira gute ababyize cyangwa abanditse bo barabizi cyangwa basomye bazi uburyo bivuna ntabwo ari umurimo woroshye turabigushimiye cyane mu izina ry'abazagushimira hanyuma harakabazo ka nyuma nshaka kukubaza wavuze ibyiciro bitatu by'ingo ndakubaza ku rugo rwanyu hari ingo nyinshi ziri muri purigatori wabyigiyeho iki cyangwa n'iki abagukurikira bakwiye kubivanamo nk'isomo hari urugo ruba ruriho ariko rutariho rwibere muri purigatori abantu barimo bararusabira kugira ngo rwongere rube urugo cyangwa se rukaba rwaranapfuye yego wabyigiyemo iki nabyigiyemo iki icyo nigiye muri izo muri ibyo uko nagerageje izo ngo uko nagerageje kuzigereranya sabe wibuke ko navuze ko hari urugo ngereranya nk'umuriro ni rwa rugo ruhora mu makimbirane rwa rundi umunyamuryango uririmo cyane cyane abana ariko burya n'ababyeyi bahora bashwana ubwabo ngira ngo ntabwo babishimye gusa no kuba urukundo babisohokamo ariko urwo rugo ruhora rumeze gutyo kurubamo mu by'ukuri igihe mbigereranya nko kuba mu muriro hanyuma hakaba rwa rugo kurubamo wumva na wa mugabo wagiye mu kazi wa papa wagiye mu kazi urwo rumeze nk'umuriro bavuga ngo rutwa nagereza hari urundi rero rugo umuntu wagiye mu kazi aba yifuza ngo ase akazi kararangira ari ngo ntahe kubera ko abimva mu rugo niho aruhukira hamuha amahoro ahabonera icyo ashaka ahabonera ijambo ryiza ibintu nk'ibyo ngibyo ni rwo rugo ngereranya na paradiso noneho urwo ngereranya na purigatori akenshi ni za ngo zubatswe n'umuntu umwe abyo byita mu gifaransa famiye monoparentale urugo rurimo umubyeyi umwe ibyo mvuga gutya ariko ikibazo cyawe nacyumvise ko washaka kubaza ku bijyanye n'urugo ruba mu makimbirane ahoraho ruba ruriho mu bigaragara ariko rutariho handi umugore n'umugabo bafitanye amakimbirane cyangwa ibibazo ariko barebye hanze ntabwo wabibona ariko bo barabizi cyangwa n'abana barabizi ko imbere rwashize cyangwa rwagurumanye icyo kiba gikomeye cyane ni ukuvuga ngo ni abantu baba bariho mbabarire kuvuga iryo jambo ariko n'abantu baba bariho icyo twita mu gifaransa ipokrizi harya babyita ngo mu kinyarwanda ni nk'uburyarya babaho mu buryarya nibyo njya mbibona mu kinyoma njya mbona koko abantu bamwe cyane cyane abadamu batanga ubwo buhamya ati umugabo tugera mu bantu ugasanga arimo arankoraho ambwira sheri ambwira shushu ambwira iki ariko twagera mu rugo akantimbagura akenda kunyica cyangwa se bya bintu yerekanaga mu bantu bagera mu rugo bigahita bihinda ariko iki kiba ari ikibazo gikomeye sinzi n'ikintu gikomeye cyane nabivugaho kuko izo ngo ziriho kuko kuba wazise wowe ko ziba ziri mu purigatori ni byiza kuko tuzajya tunazisengera abantu bakwiye kuzisengera ariko na ba nyir'ubwite bumve ko bafite uruhare rukomeye kugira ngo bareke kuba muri icyo kintu barebe impamvu bariho gutyo ese ubwo buzima barumva bubanyuze niba bumva butabanyuze ntibashaka babafasha kuko birashoboka ariko cyane cyane banemere kwemera kuko bene abo ngabo ikibazo cyabo baba banditswe ko bemera bafite ko baba barabatijwe ari abakristo cyangwa abakristo ariko mu by'ukuri batinjira mu by'ukuri muri ubwo buzima bw'ukwemera kuko binjiye mu buzima bw'ukwemera bareba neza basanga mu by'ukuri bitwa abakristo ariko atari bo bakwiriye kuba abakristo nyabakristo bakwiye kuvugira umubano utarimo uburyarya ibyo batabyishoboreye basaba ubufasha kandi byashoboka yego kandi rero nanone reka mprofitire mbonereho nkavugeho gatoya burya n'izo ngo zinaterwa n'ukuntu zatangiye disi kubakwa burya kubaka urugo hari igihe abantu bagira ngo ni umukino cyangwa se ni ikintu kiri cyoroshye bihagije aho umuntu ahurira n'undi mu bukwe bwatashye bwa bagenzi babo bagahita bafata uwo mwanzuro ariko ubundi urugo nyarugo ruzagira imizi ikomeye ni urugo rushingira ku rukundo kandi urukundo rwatekerejweho abantu bakagenda bazi ko bagiye kubaka kandi noneho bakagenda babyumvikanaho bose bafite urukundo kandi urukundo nuvuga ni ukuri rugendera mu kuri hari umuntu ushaka kubaka akagwa ku muntu ubeshye ko ashaka kubaka ariko atabishaka hakabaha abantu baba bashaka kubaka bombi
hakabaho noneho n'abantu bose baba badashaka kubaka bombi ariko bafite ikindi kintu gituma bashaka kuba bari kumwe muri icyo gihe ibyo ni ibiciro bitatu mbona byombi byose uko ari bitatu buri cyose kigira ingaruka zihariye bitewe n'icyo ari cyo wenda sinzi kubisobanura byafata akanya karekare yego ariko reka mprofite mpite kuko numva uri musoza profite nongere nshimangire ku gitabo nubwo gishingiye ku buhamya bw'ibyo nanyuzemo ariko nta nimba ari cyo kice kinini cyane kikigize kuko muheraho nkanahera ku ngabire mfite n'ubumenyi mfite nkabasha gutangamo inama umuntu wese uzagisoma azabonamo izamufasha inama z'ubuzima inama z'ubuzima kubasha kumva no gusobanukirwa impamvu hari abantu bari kuri isi ariko mu by'ukuri aho urayibaza atari ku mbere y'iki se mana wandemeye iki se mana byinshi byinshi ariko nzi ko uzagisoma agafata akanya gahagije akagisoma azahita yibonera impamvu ari ku isi kandi namara kubona iyo mpamvu ari ku isi ubuzima buzahita bumworohera buzahita bumushobokera mu buryo bworoshye yego reka dushimire profesa Immaculée Mukashema ku kiganiro tugiranye nawe mu gisome abantu bazagira ibibazo runaka bifuza kumubaza muzabyandika muri komantere ntabwo turi butange kontakite ye bwite kubera ko atabyemeye nibiba ngombwa kubazayisaba tuzashaka uburyo tuyibagezaho mu buryo buri private hanyuma twifurize amahirwe masa mu buzima nyagasana ari kumwe nawe sabe urakoze cyane nawe ndagushimiye cyane cyane kuri iki kiganiro nshimiye n'uburyo wakiyoboye kandi nshimiye n'abazasoma iki gitabo bakaduha n'ibitekerezo cyangwa se bakatubaza ibibazo twiteguye kuzabafasha kubisobanukirwa Amen. Amen.